What's up, my people? How are you now? My name is Kabera from Rwanda, and here is International Cinema Service. I'm a programmer, honey. No, ne se, Westway, amakuru yawe. Ariko wasohoye ikigoma cya danje yita agahapinesi kimwe kirarya hitiwe none se iki kintu ukora mu buzima bwawe ariko bikanga icyamamare nkawe biranga kandi mbona na dekata aba yagupostinze siko nta gahunda uragira muri Kigali noneho ni ikihe kintu ushaka gukora nyuma yuko usohoye agahapinesi nanjye ndashaka gukundana ahasigaye ndanagukunda si wambwiye ngo byaranze West nubwo byanze ese ubuze urukundo mu Rwanda nande nka Benny na Pamela yayayaye uziga ari urwego bariho bariye bararenze nabo hejuru cyane ubwo wowe ikorere agahapinesi uziko nawe ndi kukurusha ubundi West ni uwuhe muntu ubundi wamera nkawe kuko bariye bararenze cyane ninde cyakoze ibyo ni byo byiza uzi kukubona mu makanzu ubona byaba biryoshye padiri noneho reka nanjye ngende njye kwitunganya hanyuma njye gushaka agahapinesi kuko nabonye kabaye agahapinesi Hola my people, so guys, nakoze kugira no video challenge y'indimbo bita agahapinesi ya JOWEST indimbo ya danje kumira so kumira twika byadanje wabizi ko agahapinesi kafashe indi ntera mu gihugu so guys rero usire kuri platform yiwe yitwa JOWEST official kuri YouTube umurangiza mu murime umurangiza mu garuke kamera series icyambere mukora like comment and share kindi mutibaye remember to subscribe cyakabiri mutiremere mu gesabu cy'ikintu cya mbere dushaka ni video yacu izajya isohoka yose uzajya muhita muyibona.